ubuhamya ntibufurwa, ubuhamya iyo bwanduye buba bwanduye ntibabumesa. Rero umuntu wanduje ubuhamya bwe akwiye gusaba Imana imbabazi kuri kamera, aho kugira ngo aze kuri kamera avuga ngo barambeshyera, ngo biriya impamvu bakubeshyera nayo ubwayo yigeho, nuko hari akariro wacanye. Inyamaswa zishoka amariba nzazitanga, kuvuga kugira neza kwawe Yesu, kuko nzirusha agaciro mu maso yawe. Rwandan people, this is Crazy OG. Ni kagati kakure kugasi kagakurana ubutohere, umuzira gacuho inyana zisubiye iswa. Ndagira ngo nkwibutse ko ubuzima bugira imizi mizima, mu bazima hazima hazira ubuzima. Nawe uri muzima kandi ndabizi, kanda subscribe kugira ngo ujye ukurikira Vanti Motivations, ibiganiro byinshi tukugezaho, byaba by'abahanzi, byaba by'abakinnyi ba sinema, byaba by'imyidagaduro mu buryo bumwe cyangwa ubundi, zaba inama zishobora kugufasha muri career yawe, ujye uzibonera ku gihe. Uyu munsi turi muri Gospel Time, aho turi buganire n'umwe mu bahanzi bakora indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, umuhanzi w'ikimenya benshi bita Sam Muvunyi. Twakugezeho. Uraho Sam? Ndaho ndashima Imana. Amakuru yawe? Meze neza cyane. Ni amahoro? Turashima Imana. Turashima Imana. Mbere yuko tujya muri byinshi, abantu bamaze kumenya ko ari Sam Muvunyi turi kumwe, ariko Sam Muvunyi turi kumwe ntabwo ari umuhinzi, si umunyapolitike, ahubwo ni umunyamuziki wa gospel. Twagiye. Yesu we sinabaho ntagufite, Yesu we sinabaho ntagufite, ni wowe muzabibu w'ukuri, natwe tukaba amashami yawo, ukugumyeho Yesu yera imbuto nzima. Nanjye namenye neza ko ntacyo nashobora gukora ntagufite Yesu, mu buzima bwanjye mwami wanjye sinabaho ntagufite, mubyeyi mwiza unkunda sinabaho ntagufite, Yesu we sinabaho ntagufite. None mwami Yesu we, icyo ngusabye ni kimwe, kungira ishami ryawe ritoshye kandi ryera imbuto, shoboza kuba iryo shami ryawe kugira ngo nkwerere imbuto, oya ntabe ishami ryumye ngatemwa nkajugunywa, mwami wanjye sinabaho ntagufite, mubyeyi mwiza unkunda sinabaho ntagufite, Yesu we sinabaho ntagufite. Sinabaho ntafite Yesu njyewe sinabaho. Really? Niko bimeze. Bamwe bati ntafite ibiryo n'umwuka sinabaho, ntafite Yesu ntiwabaho. Njye ntafite Yesu sinabaho, ko ibyo byose mbibonera muri we. Mbibonera muri Yesu. Byiza cyane, indirimbo nziza, icurangitse neza, ifite melody nziza. Murakoze cyane. N'umuhogo wagoroye ijwi neza, ni byiza cyane. Byose ni Yesu bidushoboza. Yesu bidushoboza. So kubwa Yesu byose birakunda kandi bigashoboka. Yego. Byiza cyane. Dutangire rero wibwira abakurikiye Vanti Motivations, Sam Muvunyi ninde? Murakoze cyane. Vanti Motivations Imana ibaha umugisha. Nitwa Sam Muvunyi nkuko wabivuze, nkaba nkora umurimo wo kuramya no guhimbaza Imana. Ndi umunyarwanda, birumvikana uburyo mvugamo ikinyarwanda, birumvikana ko ndi umunyarwanda. Hanyuma nkaba ndi umukristo, kuko kuri iyi ndirimbo zihimbaza Imana hari abazirimba batanakijijwe bibaho, ariko njyewe ndirimbira Imana ndanakijijwe. Hanyuma ndi umugabo, mfite umugore n'abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Hanyuma rero
uyu munsi nkaba nagira umugisha kugira ngo Vanti Motivations mu bantu mukwiye gusura nanjye uyu munsi ngirirwe umugisha mbona amahirwe yo kugira ngo dufatane kubaka ubwami bw'Imana ndetse n'imitima y'abanyarwanda. Murakoze cyane Sam Muvunyi, Kristo ukijijwe, umuhanzi ukora indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, umupapa w'abana 2 n'umugore umwe. Nizera ko ari umugore umwe. Igihe umuntu afite abaruyubatse ariko afite n'abagore benshi. Afite umugore umwe. Sam Muvunyi, ibintu byo gukora umuziki kuki yabijemo akisanga akora umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana? Urumva umuziki, icyambere umuziki ni ubuzima. Umuziki ni ururimi ushobora gukoresha utambutsa ubutumwa, kandi ikindi mbere y'ibyo urumva iyo umuntu ari umuhanzi aba afite ukuntu yumva ibyo abandi batumva, abona ibyo abandi batabona, noneho Imana ibaraguha ubushobozi bwo kubivuga mu bundi buryo abandi batabivugamo. Ni ubwo buryo rero nabwisanzemo nk'umuhanzi, ariko by'umwihariko ndeba icyo nakora cyiza kuruta ibindi. N'abandi bahanzi ibyo bakora ni byiza, ariko nararebye isi cyiza ni ikihe kuruta ibindi. Gukorera Imana njyewe nabifashe nkaho ari byo bimpesha amahoro. Hanyuma umuziki ubundi narawukundaga kuva kera nkiri umwana, hanyuma ngafasha abahanzi benshi, hari n'abaririmba indirimbo zitari zo guhimbaza Imana nagiye mfasha kwandika, nkandika ibihangano nkabaha bakabiririmba byubaka, bitambutsa ubundi butumwa, kwibuka, ubumwe n'ubwiyunge n'izindi nyinshi. Ariko ngiye ku giti cyanjye nkafasha n'amatsinda akora umurimo wo kuririmbira Imana mu buryo bwo kubandikira, kubatoza. Igihe rero kiza kugera umunsi umwe hari muri 2013 nandika indirimbo, ariko nza kumva itakwiye kuba iyitsinda, numva ko byaba byiziririmbwe n'umuntu umwe. Ubwo buryo ntabwo nabikoze nteganya ko naba umuhanzi, nuko numvishe itaryo ikozwe n'itsinda ry'abantu benshi. Abantu rero amastudio menshi nagendaga nshyira amakorari, umwe mu baproducer bakoragamo witwaga Chris Chita, sinzi niya kiba sinkimwumva. Ariko Chita hanyuma niwe wambwiye ati ariko wowe wagiririmbye. Ndambwiye ko nge sindi umuhanzi. Ati nta kibazo uririmba uzajya uyumva. Turayicuranga, ndaririmba, yumvira ryoshye. Arambwira ati wow, ibintu ni byiza kabisa. Indirimbo arayimpa, hanyuma hari umunyamakuru waje kumusura muri studio, amwumvisha indirimbo afite, umunyamakuru arayikunda, arayitwara. Noneho ngenza gutungurwa kuyumva kuri radio bayicuranza ahantu, ariko nabwo sinabiha imbaraga. Nyuma rero abagiye bayumva nibo bagiye bantera imbaraga, bati nyamara bya bintu nayo wabikora. Nza kugenda rero bantera imbaraga nkuko warumbaje ngo nabyisanzemo, nuko nabyisanzemo. Ubundi numvaga nzada mfasha abandi amatsinda, ariko ubwo buryo bwatumye numva abantu bambwira ati iyo ndirimbo ni nziza yatwubatse, nuko nabyisanzemo kugeza uyu munsi. Bivuze ngo umuhanzi akeneye motivation kugira ngo akomeze gukora 100%. Hari ibirenze 100% twabivuga, sinzi n'ibiryo jeje ribaho, ariko umuhanzi akeneye gisunika, reka bariko tubyita. Akeneye gisunika. Wenda abantu bashobora kuvuga ngo motivation ntibabyumve neza, ariko umuhanzi akeneye gisunika mu byo akora, kandi gisunika nziza, kugira ngo kuko buriya iyo ukora ibintu ukeneye abantu bakubwira ngo ibi bintu wabikora gutya, wanyura muri izi nzira, bishobora no kukumarira ikintu runaka. Rero iyo gisunika irakenewe cyane mu buhanzi. Iyo gisunikwa rero iratangwa nande? Nko mu Rwanda wenda turayikennye, ariko gisunika ku bahanzi b'Abanyarwanda ikwiye gutangwa nyine n'Abanyarwanda. Hanyuma ikindi gisunika ikwiye gutangwa niba navuga ibitangazamakuru hatabayemo imbogamizi, kuko gisunika nibyo iratangwa ariko habamo imbogamizi. Ihabwa abantu runaka, abandi ntibayibone bitewe n'impamvu zabo bwite, bitewe n'igitangazamakuru umurongo wacyo. Ariko byari bikwiye yuko impano niba tuyumvishe ko ari impano koko, twese twagakwiye kwishyigikira tutarebye inyungu runaka. Kuko nkanjye njyewe kuko nabonye ko ari byiza, nagerageje kureba abandi bahanzi runaka bafite impano, navuga nti ibyo ari byo byose uyu muhanzi iri jwi rye, inganzo afite, washyigikira yagera kure. Nkavuga nti mu bushobozi bwanjye buke, reka ndebe ko ibi bintu byakunda. Nkafata umuntu nkavuga njyewe hari indirimbo numva wowe uyiririmbye
byaba byiza kurenza uko nayiririmba, Yego. kugira ngo umutere ishyaka abikore, ariyo ya motivation twavuze. Kandi nagiye mbona hari abo bikunda. Rero dukeneye igisunika kandi irava mu Banyarwanda. Yego. Tugerageze tuvuge nkuko nakubwiye ko ngiye nko n'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Bibiliya idusaba ko twatuza akanwa kacu tukavuga. Yego. Niba umuntu yifitemo impano nagerageza agire bakeya yigaragariza. Muri abo bakeya yigaragariza ntabwo hazaburamo umuntu ufite umutima wo gushaka yagisunika akamugeza ku bandi, gutyo urugendo rukagenda rukomeza. Umuntu agenda guha abantu bakaguha ibintu bikarangira ubuzima bubonetse muri za mpano zacu. Ubuzima bukaboneka muri za mpano zacu. Kuko Bibiliya iravuga ngo nituvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza, ngo ko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo. Rero ubwo buhanzi nabwo ni umurimo. Hari umuntu ugira akajambo akoresha ngo bwubahwe. Ubuhanzi ni bwubahwe, ubuhanzi bwubahwe naho ni umurimo ukwiye kutubeshaho. Ahubwo iyo gisunika Abanyarwanda badukurikiye bagerageze bashyigikira abantu bafite impano. Gisunika irakenewe. Sam Muvunyi wisanze mu bintu by'ubuhanzi muri 2013. Yego. Akoze indirimbo nawe y'umutungo yatari yabiteganyije. Indirimbo arayibuka? Cyane, ntabwo nk'iyo ntiwayibagirwa. Twagiye. Yesu we uri byose nkeneye, muri wowe niho nzibera iteka. Waravuze uti ninjye mutsima w'ubugingo, amazi amara inyota nta mwuma nta sari. Muri wowe narasomye ndacurura, ariko sinakwijuta mpora nkunyotewe. Amanywa nijoro Yesu mpora nkushaka, ngo ntunte kure ho mu maso hawe. Yesu we uri byose nkeneye, muri wowe niho nzibera iteka. Umusamariyakazi wamusabye amazi yo kunywa, arayakwima kuko ataragusobanukiwe. Uramubwira uti iyo umenye uyagusabye uwo ari we, nawe uba umusabye kuko atangaye ubugingo. None mwami Yesu we uduhe kuri ayo mazi uyu munsi, amasoko y'ubugingo atembe muri twe. Hayise agakama ndetse rimwe akadusharirira, ariko ayo utanga n'amazi afutse. Yesu we uri byose nkeneye, muri wowe niho nzibera iteka. Amen, amen, amen. Amen. Yesu we uri byose nkeneye, muri wowe niho nzibera iteka. Banza ukunda Yesu cyane. Cyane cyane, nawe arabizi. Tubiziranyeho. Abakurikiye Vanti Motivations batumva agaciro ka Yesu mu buzima bwabo. Sam Muvunyi yababwira ni ubuhe buhamya yabaha ubw'icyo Yesu amumariye mu buzima bwe, kugira ngo n'abadukurikiye batarumva agaciro ke, batarumva agaciro ko kuyoboka Imana, batarumva agaciro ko kutambira Imana no kwitaramira, byibuze igisunika twe yacu, gisunika yawe ibe iyo gusunikira abantu mu gakiza kuri Yesu. Kuri Yesu. Reka mbanze mbashimire ko bakurikira Vanti Motivations. Icyo nkibashimire kuko nicyo kigiye gutuma uyu munsi mbabwira ibyiza bya Yesu. Yesu, abantu benshi kubemera Imana, kubemera Kristo, kubemera Yesu nk'umwami n'umukiza, nanjye ndimo. Yesu niwe muhuza wacu n'Imana. Kandi Imana nk'uko navuze ko ndi umuhanzi, buriya Imana niyo se w'abahanzi bose, kuko niwe muhanzi uruta abandi. Niyo yaduhanze. Rero buriya iyo umuhanzi igihangano cyawe ukitaho. Rero umuhuza wacu n'Imana kuri njyewe ni Kristo, kandi ku Mana niho mvana byose. Rero Yesu ijambo yari byivugiye mu ijambo ryaravuga ngo niwe muzabibu tukaba amashami. Ngo ishami ryose kugira ngo rigire icyo ribona rigikura ku giti. Urumva niba ndi ishami, Kristo akaba ari we giti, muvomamo byinshi. N'iyi nganzo niwe nyivomamo.
ku buhamya gatoya nabaha nuko iyo dusenze twizeye, kuko yaravuze ngo nitwigira kwizera niyo kwaba kungana n'akabuto ka sinapi ngo twabwira n'umusozi ukavaho. Iyo wizeye Imana ukizera Kristo ko ashobora byose, icyo ukeneye cyose urakibona. Njyewe namwizereyemo, njyewe ubuhamya naguha gatoya, buriya wenda bamwe barabizi ko ndi umurezi, nize uburezi, ndi umwarimu, nigisha mu mashuri yisumbuye, n'indi mirimo nagiye nkora myinshi ni Yesu wagiyemo. Ariko ku buhamya nari mvugiye kuvuga gato niga, njyewe ubwanjye nisanze kwiga kwanjye kuva mu mashuri abanza kugera kaminuza nyirangiza, nta muntu n'umwe mu muryango wantanzeho n'igiceri cy'atanu. Byose ni Yesu. Ibi byose ni Yesu. Buri kindi gihe wenda Vanti Motivation tuzagaruka mbaho ubwo buhamya ukuntu Yesu yandihiye guhera primary kugera ndangije kaminuza, nta muntu n'umwe mvunnye ngo wampaye itike, ngo wampaye iki, kugera naho mbona buruse muri kaminuza. Byabaye ngombwa yuko nibwo hari agitangira byo kwigira ku nguzanyo bya SFAR. Ariko ndongera ndizera ndavuga, ariko ubu umwana w'Imana koko nzigire ku nguzanyo? Ndavuga nti umwana wa Perezida wa Repubulika yakigira ku nguzanyo cyangwa ahubwo yaguriza n'abandi? Ndavuga ariko njye ndi umwana w'uwaremye Perezida wa Repubulika, ubu se nzigire ku nguzanyo? Ndavuga Mana nubyemera zayigira, ariko ubishatse ndabizi ufite ubushobozi ko nta kwigira ku nguzanyo. Nizera Yesu, hahita haboneka ibintu bitaga RDP Rwanda, byari ibintu byo gutanga buruse bakanigisha abantu ibintu bya leadership. Ikaba ari buruse 100% itazishyurwa, kandi bagaduha buruse ikubye kabiri iyo bahaga abandi. Bashakaga abantu 25 icyo gihe mu Rwanda hose. Ntangira kwizera ndavuga biriya bizamini ndajya kubikora niba Yesu ari kumwe nanjye. Muri 25 ndazamo, dukora ibizamini turi benshi cyane. Ndabyibuka ikizamini cya nyuma twakita nka finale twagikoze turi abantu 300 bashaka 25. Suko ari nge waruze ubwenge, suko nari mfite buruse irahambaye kurusha abandi, ariko Imana yatumye muri abo 25 nzamo kubwo nizeye Yesu. Ya buruse ndayibona, nje niga. Ubu ngubu twadufaranga mpembwa nta n'ikintu na kimwe nge nzishyura, yose azara yangi 100%. Urumva Yesu rero ko ni umugabo. Yesu ni umugabo. Aho rero nkagira ikibazo. Dukeneye kwizera Yesu bikaba birahagije? Kwizera, Bibiliya iravuga ngo kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye. Ubundi intambwe wenda nge nayisengera kwizera kuko nibwo buzima bwanjye no kwizera. Ariko icyambere nabwira abantu bakurikiye Vanti Motivations nuko dukeneye gutera intambwe yo kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza, tukava mu byaha ibituranga bibi bidahisha Imana icyubahiro tukabireka. Twamara kubireka tugatera intambwe ubwo nyine yo kwizera ko Kristo agiye kutubera umuyobozi mu rugendo dutangiye. Twamara kumwizera tukagira n'imirimo dukora igaragaza ko twamaze kumwemera. Nicyo nashaka kumva. Yego. Bivuze ngo dukeneye kwizera Kristo. Ariko ntibize no kutubuza gukora. Yego. Dukore mu nzira nziza ibikwiye. Icyo washatse kuvuga? Nicyo nashatse kuvuga. Iki kintu rero abantu baba bakwiye kukizirikana. Kubera ko hari igihe usanga umuntu akumva ko kwizera Imana gusa birahagije. Ni byiza ko tuyizera, ni byiza ko twizera Kristo, ariko tunizere mu bushobozi dufite bwo ko hari icyo twakora. Icyo tudashoboye twiyambaza abandi, tugikora ariko twizera ko n'Imana itwongerera imbaraga. Sam Muvunyi urakoze cyane. Yego. Sam Muvunyi atandukanye ate kuba umuhanzi w'umukristo n'umuhanzi wa gikristo? Icyo kibazo nari nkiteguye kuko hari indimi z'amahanga burya zibivuga neza. Hari icyo bita gospel industry, hakaba n'icyo bita gospel ministry. Abantu benshi bigira muri gospel industry bakirengagiza gospel ministry, ariko Imana ituye muri gospel ministry, ntago iba muri gospel industry. Rero gospel industry ni bya bindi nakubwiye umuntu ashobora gukora ibintu bya Kristo ariko adakijijwe. Ashobora kuba ari byo ashakiramo imibereho. Nshobora gukora igitangazamakuru cya Gikristo ariko ntibivuze ko nkijijwe. Nshobora gukora itangazamakuru rya Gikristo ntibivuze ko nkijijwe. Nshobora kuririmba indirimbo ya Gikristo mbona ari yiri bumpahire ariko ntibivuze ko nkijijwe. Icyo gihe ni gospel industry. Icyo gihe naba ndi umuhanzi wa Gikristo. Ariko umuhanzi w'umukristo ni igihe ibyo ndirimba ari bwo buzima bwanjye. Ese kumbwira abantu ngo muve mu byaha, nge naba narabivuyemo. Kumbwira abantu ngo twizere Yesu niwe washobora byose, ngenda mwizera. Icyo gihe nibwo naba ndi umuhanzi w'umukristo. Ariko umuhanzi wa Gikristo arabiririmba, si itegeko ngo abikore. We arabiririmba, ababwire, ashobora kuba icyapa gishobora kubwira abantu ejo bundi Imana nibagura ndabibifurije mu izina rya Yesu.
mushobora kugira ofisi ikomeye iriho icyapa cyanditseho ngo Vanti Motivations. Icyo cyapa ushobora kukimanika muri metero 100 zijyaho Vanti Motivations ikorera, ariko kitarahagera. Icyo gihe umuhanzi wa gikristo niko abameze, arabwira abantu Kristo ntaramugeraho. Ariko ibyo ngibyo twebwe tubibara mu bice bibiri, hari icyo bita worship n'icyo bita praise, kuramya no guhimbaza Imana. Umuhanzi wa gikristo yahimbaza Imana ariko ntiyayiramya, kuko uramya Imana kuko muziranye, ntago wayiramya mutaziranye. Ariko barayihimbaza nkuko no mu isi isanzwe hari ibintu duhimbaza kandi tutaziranye nabyo. Uyu munsi abantu bafana umupira w'amaguru, ushobora gusanga umuntu yaramanitse umukinnyi w'umupira mu cyumba cye batanamuzi, nta naho baziranye, arimo aramuhimbaza. Ariko wa wundi umusura akamubwira ati ibintu ukora ndabyemera, akamufurira inkweto akagira waramuramya kuko baziranye. N'Imana niko bimeze, ntiwayiramya mutaziranye. Nge rero ubuhanzi bwa gikristo mbutandukana muri ubwo buryo. Umuhanzi wa gikristo n'ubiririmba, si itegeko. Niyo mpamvu mbwira abantu birirwa bagushwa cyangwa bakavuga amagambo mabi ku muntu ngo ukorera Imana akaba yakoze ibyaha runaka, ibyo ntibikabakerereza, kuko umuntu ashobora kuririmbira Imana kandi adakijijwe. Ibyo rero ntibizagusha umuntu ngo warukijijwe ngo ndaguye, ngo umuvuga butumwa runaka, ngo umuhanzi runaka uhimbaza Imana ngo nawe yasambanye, ngo yakoze ibyaha runaka. Ni umuhanzi wa gikristo ariko si umuhanzi w'umukristo. Rero ibyo ntibigatume uva mu byo wemeye ngo kuko runaka yakoze ibi, kuko hari abahanzi ba gikristo hakaba n'abahanzi b'abakristo. Rero nge ndi umuhanzi w'umukristo. Umuhanzi w'umukristo. Yego. Mwese muririmba ibintu bimwe. Muramya Imana bya bindi wasobanura. Yego. Abadukurikiye bamenya gute gutandukanya umuhanzi w'umukristo n'umuhanzi wa gikristo? Urakoze cyane. Bibiliya iravuga ngo muzabamenyera ku mbuto bera. Iyo ni Bibiliya bivuga, si jyewe. Nshobora uyu munsi kuririmba indirimbo za gikristo koko, ariko umuntu inyuma ya kamera hakaba hari umuntu ubizi yuko ejo bundi bantoraguye mu kabari nasinze. Abo bantu 20 bambonye nasinze, nabahamya buko ndi umuhanzi wa gikristo ntari umuhanzi w'umukristo. Kandi uko nutaramenyekana ko ari umukristo cyangwa ari uwa gikristo, igihe kiradutegeka, igihe kirazagera, igihe kizagera abantu bamenye koko ukorera Imana akijijwe n'uyikorera kugira ngo wenda abeho aramuke muri iyi si. Ibyo byose biragaragara. Ni kimwe nuko muri ubu buzima bwacu busanzwe nk'abanyarwanda, umuntu ufite ndi umunyarwanda muri we. Uyu munsi twese turabivuga kuri za kamera, ndi umunyarwanda, ariko igihe kiragira ubifite koko muri we bikagaragara. N'ubukristo nuko bumeze, cyane ko hari igihe kigera Imana igashyira ku mugaragaro ibintu. Nose ntabwo ujya wumva abahanzi mu itangazamakuru birirwa baserereye ngo runaka yateye inda kandi afite umugore. Buriya ko byagenda kose niyo bakubeshyera, ahantu bamubeshyera ikintu bitewe nuko hari utuntu tumucumbaho, kuko ahantu hari umwotsi ibyo ari byose baba bacanye. Niyo rero uwo muntu uko byagenda kose niba hari utuntu twagucumbyeho nuko hari akariro wigeze gucana. Ntabwo dukwiye ko umuntu yajya mu itangazamakuru isobanura ngo barambeshyera bagira gutaha, ahubwo yagakwiye kuza kuri kamera avuga ngo Uwiteka Imana mbabarira, nagenze uko bidakwiriye, nishe ubuhamya ntibufurwa. Ubuhamya iyo bwanduye buba bwanduye ntibabumesa. Rero umuntu wanduje ubuhamya bwe akwiye gusaba Imana imbabazi kuri kamera, aho kugira ngo aze kuri kamera avuga ngo barambeshyera, ngo biriya impamvu bakubeshyera nayo ubwayo yigeho, nuko hari akariro wacanye. Rero abantu abadukurikiye nyine bazadutandukanyiriza ku mbuto, ibintu birivugira. Uvuze kuba umukristo mwiza uvugana ndi umunyarwanda, abita binjyana ku kibazo wagira ngo uri gusoma intekerezo. Nendaga kukubaza ni gute umuhanzi, ntabwo ndibuze kuvuga ngo umuhanzi wa gikristo, umukristo cyangwa se umuhanzi usanzwe, sibyo urimo byose, ko burya abahanzi akenshi bahanga afite intention zishobora kuba zitandukanye, ariko benshi hari icyo babona kitagenda bashaka guhindura. Yego. Ko nujya kuririmba ibyo turi buzagaragaho bita ibishegu, nuko abona wenda ashaka kubatekereza ko ati mu bukungu bwanjye hari kitagenda ashaka guhindura. Ikibazo cyari gihara ashaka gukemura. So none rero ni gute abantu dushobora kwifashisha ubuhanzi ubwo ari bwo bwose, ubwo wenda rwose ushobora kuza kwibanda ku buhanzi nk'umukristo, nta kibazo, ariko nanone ukana ku ishusho rusange nk'umurezi, kuko uri umurezi ureba ku ishusho rusange y'igihugu. Ni gute twakwifashisha ubuhanzi kugira ngo twongere turema abantu? Nimvuga kurema abantu ntumbaze ngo abantu barapfuye, abantu barahari, ariko twongere turema abantu babe abanyagihugu beza n'abemeramana beza. Urakoze cyane, ni ikibazo cyiza.
mu by'ukuri by'umwihariko nk'abanyarwanda dukeneye nyine ko abantu bongera kugira ubumuntu n'ubunyarwanda bwuzuye kuko ubuhanzi kubukoresha nk'ikibazo warumbajije ni nayo ntwaro dufite nubwo wenda itarimo gukoreshwa neza nk'uko bikwiriye ariko iri imwe mu ntwaro twakwiye gukoresha. Cyambere harimo icyo twita inganzo. Inganzo ni ikintu Imana yahaye abahanzi nyine cy'umwihariko ku buryo ikintu kikuganza niyo cyaba ari kibi ariko umuntu kikamuganza ku buryo ijwi ry'abahanzi ryumvikana kurenza abandi. Niba nanditse igitabo umuntu uzagisoma ntaraza bameze nk'uvugana nanjye. Niba nkoze poeme, niba nkoze iyo ndirimbo, icyo ni ikintu kivugana n'abantu kikageraho njyewe ntagera. Kuko indirimbo izavuga umwaka ushira ivuge igere hirya kure yambuka imipaka. Dukwiye rero kubyikoresha twubaka imitima y'abanyarwanda. Kuko icyambere nk'ubu u Rwanda ubundi mu kinyarwanda twebwe hari ikintu tuvuga ngo ikintu gipfuye kikazuka ni ikimenyetso cy'uko turangaye cyakongera kigapfa. Niba u Rwanda rwarapfuye mu buryo bw'amateka niyo mpamvu usanga hari ikintu cyaje gicama amateka yacu kabiri. Niyo mpamvu usanga abantu bavuga ngo u Rwanda mbere ya jenoside, u Rwanda nyuma ya jenoside n'u Rwanda muri jenoside. Urumva harimo ikintu cyaje kirakubita amateka kiyacamo kabiri. Birakwiye ko rero tubona ikintu gikwiye kugarura. Icyizere cyarasenyutse, ibyiringiro birasenyuka, ibyo byose kandi buriya ubwizara niyo mpamvu usanga abantu basigaye bubaka ibipangu bagashyiraho ntuzarebe iwe, ntuzinjire iwe uko ubonye, n'ubwoba n'ubwizerane byarangiye. Abana basigaye bigana batazi ko baturanye. Ibyo byose ni icyizere cyasenyutse. Ubuhanzi nicyo kintu dukwiye gukoresha, niba ari ibitabo, niba ari imivugo, tubyandike tuganisha mu kusana ya mitima. Tubwire abantu ngo birashoboka ko abantu basenyutse bakongera bakubakwa. Birashoboka yuko umunyarwanda yakongera akizera mugenzi we nk'uko byahoze. Niba tumaze kugera ku rwego rwiza rwo gukura irangamuntu mu nyandiko, dukeneye umuhanzi wo kudufasha no gukura ubwoko mu mutima. Kuko leta ifite ubushobozi bwo kubivana mu nyandiko ariko ntabwo ifite ubushobozi bwo kubivana mu mutima. Abahanzi ni twebwe rero dufite noneho kwinjira mu mutima w'umuntu dukoresheje inganzo. Nari mvuze ngo ubuyobozi bwacu bufite ubushobozi bwo gukura ubwoko mu nyandiko, mu byangombwa, mu marangamuntu, ariko ntabwo bafite ubushobozi bwo kwivana mu mutima. Twebwe rero abahanzi nk'uko waravuze ngo twabikora gute, ni twebwe dufite kwinjira kuko ijambo ryinjira mu mutima aho umuntu atareba. Igihangano kizirimo ijambo riherekejwe n'imbaraga z'Imana. Inganzo iyo ari yose igira imbaraga ziherekeza. Niduhimba ibihangano byinjira mu mitima y'abanyarwanda nk'uko leta yateye intambwe yo gukuramo ubwoko mu bipapuro, mu marangamuntu n'ibindi. Natwe dufata ibihangano twebwe nk'abakristo by'umwihariko turanabisengera baginjire mu mitima, bwa bwoko bwavuye mu irangamuntu tunabukure mu mitima. Nibwo tuzimika ubunyarwanda bwuzuye, kandi ufite ubunyarwanda bwuzuye gukizwa byakorohera ukaba umukristo wuzuye. Rero baba abahanzi baririmbira Imana, babahanzi baririmba kugira ngo babeho, ntibaririmbe kugira ngo babeho, ariko intego mureke twinjize inganzo zacu mu mitima y'abanyarwanda. Ibibi byadushenye tubikuremo, ababifite muri bo hari icyatumye bibajyamo. Natwe dufite rero inshingano yo kugira ngo tugerageze twinjire mu mitima yabo, dukomange dukoresheje inganzo, twinjiremo tubivanemo, Imana izabiduhembera. Dukomange twinjiremo dukoresheje inganzo, Imana izabiduhembera. Sam Muvunyi, yego, abahanzi bagenzi bawe ntibaza kukwira bivu, uri kubashishikariza kuririmba ibintu bitari ku isoko? Icyo bita isoko ntabwo nzi, wenda buri muntu afite icyo yita isoko, ariko nanone nta kintu byatumarira. Uyu munsi ubonye amafaranga, umuntu wari ufite etaje muri 94 bakayitwika cyangwa bakayirasa, ntekereza yuko nta kintu yungutse. Imyaka yamaze yubaka yose yapfuye ubusa. Uyu munsi kuba yakorera amafaranga menshi ariko yubakiye ku musingi mubi, nta kintu byaba bimaze. Buriya abantu bakoze ibijyaha byose bifitanye isano na jenoside kiriya gihe, uyu munsi bahabwa imbabazi. Kubera yuko impamvu bahabwa imbabazi harimo inyoroshyo yuko hari ubuyobozi bubi bwabibatozaga. Ariko ntekereza ko uyu munsi biramutse bibaye byatugora kubabarira abantu, kuko ni ibiri mu mitima yabo, nta buyobozi burimo kubibatoza, nta byatugora kubabarira. Rero abahanzi ntibanyumve nabi ko mbabujije guhaha, ariko nibahahe ibintu bizaramba. Kuko uyu munsi nibubaka ibintu bishobora kutazazana amahoro, ayo mafaranga ejo bundi se adabonye isoko ryo kuyahaha, kuko mu gihugu wenda harimo amakuba, atabonye uko inzu ye ayiba amatuje kuko dufite umutekano, hari icyo byamara.
rero birakwiye yuko turirimba ibintu nubwo byakinjiza ayo make ariko tumenye ngo turimo turubaka ikintu kizaramba, tureke kubaka ibintu bizahita bisenyuka, tureke kuba abahanzi bavuga ngo ngiye kubisaramo amafaranga menshi ejo mbivemo. Oya, ubu ntabwo ari umuhanzi n'umuhashyi. Niba turi abahanzi dutandukanye umuhanzi n'umuhashyi. Ni ukuvuga abahashyi kenshi nkoresheje urugero niba abantu bahanga kuko ahantu runaka hari amafaranga. Uyu munsi reka mfate urugero, leta ishobora kuvuga ngo dukeneye ibihangano bibwira abantu gahunda yo kurwanya COVID-19. N'urwego rw'umuvunyi rwashyize. Okay, dufate urugero. Urwego rw'umuvunyi ruravuga ruti dukeneye abantu bahanga indirimbo yo kurwanya ruswa n'akarengane. Umuntu akaba yaramaze imyaka 2 nta ndirimbo asohora, akaba amenye ko icyo kintu gihari, agahita yandika indirimbo. Ubwo ni umuhashyi kuko tagetiye, nubwo iyo ndirimbo yazahindura abantu sicyo yaragamije kwishakira ayo mafaranga. Ariko umuhanzi nkuko nabikubwiye, hari ijwi wumva abandi batumva, hari ibyo ubona abandi batabona, ukabivuga utiteye ko bishobora kuzakugaburira cyangwa ntibikugaburire. Urugero wenda hari nk'umuvugo umwe nigeze gukora igihe kimwe nyumuza kugira akamaro mu bayobozi, sindubivuga ariko urahita ubimenya wenda. Hari ibintu byo kwiga se abantu bakuyemo inda byakemerwa ntibyakemerwa, ese bose babyemererwa ntibabyemererwa. Imita nkora powe imeze nkaho ivugira abana babaravuyemo. Numva amajwi yabo ndavuga se bibishyuzanye, numwe avuga ati niki cyaha nakoze mawe, niki cyatumye ndo aha hantu ko ari nkwiye kubaho nanjye. Ese umunsi twageze kwa jambo kwaho natwe dufite ijambo uzavuga impamvu bikoze mu nda. Umuntu akagenda icyo gihe n'ubuhanzi urimo uravuga uti nibimpa amafaranga bizami nibitanayama, ariko hari icyo bizubaka. Natanze ubutumwa. Umuhashyi we igihe cyose ahanga uko hari impamvu ijyanye n'ubutunzi imusunitse, ariko umuhanzi ahanga uko hari ikintu afite gukosora muri societe, cyangwa hari ubutumwa akwiye gutanga, cyangwa hari icyo arimo guhanura, kuko umuhanzi ni umuhanuzi. Hari igihe abona ibintu bikazabaho kera. Ufashe urugero rw'umugabo witwaga Masabo, yigeze aho indirimbo yitwa Kavukire muri za 87. Uyu munsi nibwo iri gusohora. Kavukire fata twabimucya bimukira baje. Uyu munsi tubaza abantu batuye i Kigali bakavukire ni bake cyane. Rero ibyo byose ubuhanzi abahashyi nyine niba abandi babikora kubera indonke gusa, iby'imitima ntibibareba. Ariko nko waruvuze birakwiye ko twebwe twinjira inganzi kadusunika mu guhindura imitima y'abantu bakaba abanyarwanda beza, hanyuma abanyarwanda beza nibo tuzakuramo abakristo beza. Nabo banyamadini, abemera Imana beza, abanyamadini atandukanye dufite mu gihugu, igihugu kitarimo amahoro, kitarimo ubunyarwanda bwuzuye, nubundi nta kintu twaba dufite. Kuko nayo mahano yatugwiriye, twaba dufite insengero nyinshi, dufite imisigiti, dufite ibiriziya n'ibindi. Rero ibyo byose cyarasenyutse. Ntekereza ko niba nakumvise neza, hari ibintu bishaka kongeraho. Turamutse twubatse ibintu ntitwubake ubuntu bw'abantu bwacya bakabisenya, nicyo bashatse kuvuga. Ariko kandi nanone dukeneye gushikama ku mizi y'umuco wacu na gakondo yacu, kugira ngo niyo Mana na Kristo tubemere dufite abo turiho. Nicyo ngicyo bashatse kuvuga. Kuba buriya umuco iyo urwaye uburere buraremba. Iyo uburere bwarembye uburezi burazahara. Iyo uburezi bwazahaye rero igihugu kiba kiri mu manegeka. Niyo mpamvu rero umuco niwo dukwiye gusigasira, tuzavanamo ibyo bya Kristo, kuko mu muco habamo ibintu nka bine. Umuco y'urwaye uburere buraremba. Uburere iyo bwarembye rero uburezi burazahara. Iyo uburezi buzahaye rero igihugu urumva ko kiba kiri mu manegeka. Guhinduka uburoza abaturage bagabo. Igihugu kikamera nkaho kitariho. Byiza cyane. Ufite amagambo akomeye. Umuhanzi wa gospel rero cyangwa se ukora indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, umuhanzi w'umukristo, umuhanzi w'umunyarwanda, umuhanzi w'umurezi, umuhanzi w'umubyeyi w'abana 2 n'umugore umwe Sam Muvunyi, ni izihe mbogamizi ahura nazo mu guhuza ibyo bintu ko ari bitatu: uburezi, ubuhanzi n'ububyeyi? Navuga ngo nta kidasanzwe, kuko ubuzima bwose tubamo ntago ari ugutambika. Imbogamizi zigenda ziza, uvuga ikibazo burya n'uburyo duhangana nazo. Ntabwo ibibazo tubibuza kubaho, ahubwo twiga kubaho ibibazo bihari. Jewe ikintu navuga cya mbere wenda ku buhanzi niho ndi buvuge cyane, imbogamizi duhura nazo nuko nyine yagisunika twavuze dutangira, usanga kenshi itareba mu ihindura mitima
imbumbe y'ubutumwa dutanga akenshi usanga gisunika iri mu butunzi cyane ari byo bigenda bikabangamira wa muco n'ubunyarwanda aho isoko niba ari irinyarwanda twagakwiye kwihanganira niyo ryaba ari rito ariko twikora ibintu bitari ibinyarwanda ngo kubera ko isoko ry'irinyarwanda ari rito birakwiye yuko hari ijambo nigeze kuvuga mwe rifata nk'urwenya kuba ibiryo byaba ari byinshi ntibivuze ngo urishe igitiyo cyagukeba uwashyizeho ikiyiko nicyo yageneye cyo kurisha risha ikiyiko kugira ngo umunwa wawe uhorane ubusugire rero abantu benshi babona ibyo kurya biri mu muziki cyangwa mu buhanzi muri rusange bagashaka no kurya ibitaribwa no kurisha ibitaragenewe kurishwa rero imbogamizi duhura nawe ya mbere singe gusa nuko imbogamizi duhura nawe ya mbere nuko ubuhanzi bwacu bufite isoko twakita ko ari rito none iryo soko rituma abantu benshi basa nk'abagiye ku ruhande rw'ibyo bakwiye gukora si uko nabo baba batabizi ahubwo bavuga ngo nkawe wavuze ngo abahanzi baranda bivu kuko mvuze ibintu bidacuruza ariko si uko bitacuruza ahubwo biri bucuruze ku isoko rito ry'irinyarwanda ariko birakwiye ko Imana yatumye mvukira mu Rwanda ikatuma mba umunyarwanda yarizi ko nzarya kinyarwanda nkabaho kinyarwanda nkagira ubutunzi bunyarwanda rero birakwiye ko n'ubundi wa muntu azongera yizenguruka yagaruka imbogamizi ya mbere niyo gisunika yacu ntabwo ihagije ubuhanzi ntabwo ari umwuga mu Rwanda kugeza ubu wakora ngo uvuge ngo ibindi byose ndabiretse ubuhanzi bugiye kumbeshaho kandi mu by'ukuri byagakwiye kutubeshaho imbogamizi ya kabiri nk'umurezi nuko education nicyo cyiciro mu Rwanda dufite gihoramo impinduka zidafite gahunda bigatuma uburyo umwana ahahise he naho arimo kugana ikiraro kibihuza ugasanga ntabwo gitinze neza niyo mvuze kuva mu cyiciro ujya mu kindi kuva mu cyiciro njya mu kindi nuvuga ngo ahashizeho umwana naho arimo kugana ikiraro kibihuza usanga nta reme gifite niba umwana avuye mu cyiciro cy'amashuri y'incuke agiye mu yabanza icyiciro kibihuza ugasanga ikiraro kibihuza ni kibi ugasanga niba yarize bigatuma ururimi kavukire ururimi rw'amahanga ururimi rw'uburezi umwana bikarangira nta na rumwe azi rero nk'umuhanzi akenshi hari igihe duhura kuko byo byose ubireba mu mutima wa gihanzi ukareba uburyo gusa icyo nizera nuko ibintu byose ni urugendo njyewe ndizera ibintu nkabisengera igihe kizagera tugira uburezi bwiza ndabyizera ariko imbogamizi ya mbere mpura nayo ya kabiri nyine bubone ya kabiri nuko mu byo mbamo by'uburezi usanga ikiraro gihuza ibyiciro ntabwo kiba kimeze neza buriya wenda nitugira amahirwe nk'abadukurikira babishinzwe babifite mu nshingano baziga ku bintu bijyanye kuva mu cyiciro ujya mu kindi mu burezi hakorwa iki kugira ngo byibura bijye biba bifitanye isano hahandi umwana ava mu cyiciro nk'uyo wigisha mu wa 4 segonderi hari igihe ureba ukibaza uyu mwana yize mu wa 3 cyangwa yarasimbutse ariko ugasanga impapuro zigaragaza ko yahize birumvikana ko ikiraro gihuza icyiciro agezemo n'aho avuye kirarwaye abo rero bashaka umuti abafite mu nshingano bijye bigenda neza hanyuma icy'umuryango cyo navuga ko hanini nta mbogamizi idasanzwe kuko niba Imana ariyo yatumye nubaka urugo impa ubuzima numva bunyuze inkama kunyurwa hanyuma nk'iyo mbona abana banjye basa neza bameze neza n'umugore ameze neza njyewe ndanyurwa kuko Bibiliya iravuga ngo ibyo dukora byose mu Bakorinto ba mbere 10:31 ngo tubikorere guhimbaza Imana urugo rwanjye rero ni uguhimbaza Imana tuba tumeze neza muri Yesu tugana ku musozo rero kugira ngo ugire ubutumwa ugenera abakurikiye Vanti Motivations abahanzi bagenzi bawe itangazamakuru muri rusange ko naryo bavuze ko ari gisunika rikwiye kuba rishyira ku buhanzi yego zaba n'inzego bwite za leta kuko nazo zigomba kuba zifite aho zihurira n'umuco n'ubuhanzi cyane ndetse n'ibyo by'uburezi bavugaga baba n'abanyarwanda muri rusange aribo bagenerwa bikorwa ba mbere bibanze dufite kugira ngo ibintu bigere kure mbere y'uko rero ugira ubutumwa bagenera amagambo make
hari indirimbo 3 zawe nahisemo ugiye kudukorera akamashapu k'amasegonda nka 30 uko bita kuri imwe uvemo winjira mu yindi uvemo so indirimbo ya mbere yitwa nzamamaza wowe uvugana nanjye igihango niba zitanafite injyana nkurihangana nta kibazo nzamamaza wowe uvugana nanjye igihango inyamaswa zishoka amariba nzazitanga kuvuga kugira neza kwawe Yesu kuko nzirusha agaciro mu maso yawe sinifuza ko zandusha kukuramya ni wowe zahora nsenga ni wowe zahora ndamya mu kubaho kwanjye nzaririmba wowe mu kubaho kwanjye nzamamaza wowe umuri iruhande unganirize umuri iruhande Yesu unyigishe nyemerera uvugane nanjye unyibwirire icyo nshakaho nyemerera uvugane nanjye unyibwirire icyo nshakaho ntangazwa n'igihango wagiranye nanjye ibindi byose waravuze ngo bibeho bibaho ariko njye unkozaho ibiganza byawe mana urandema ariko njye unkozaho ibiganza byawe mana we urandema icyo ni igihango mana wagiranye nanjye ntangazwa n'igihango wagiranye nanjye ibindi byose waravuze ngo bibeho bibaho ariko njye unkozaho ibiganza byawe mana urandema ariko njye unkozaho ibiganza byawe mana we urandema. dusoza rero gira ubutumwa ugenera bya byiciro navuze mu magambo make. Ndabanza kubashimira Vanti Motivations mbasabira n'umugisha Imana ibahe umugisha. Hanyuma ubutumwa ntanga icya mbere nk'uko wari ubivuze ubuhanzi dukeneye yuko dushyigikirwa mu nzego zose guhera ku isibo kugeza kuri Perezidansi ya Repubulika. Abazabyumva buri muntu afite icyiciro yiyumvamo yumve ko hari uruhare rwe rukenewe kugira ngo ubuhanzi butange umusaruro ufatika. By'umwihariko nko mu itangazamakuru dukeneye ko bashyigikira umuntu bitewe n'impano bidatewe wenda n'ubutunzi yashoyemo. Niba wumvisha umuntu afite inganzo nziza, yandika neza, aririmba neza, afite ibitabo byiza, afite ikintu ashyigikirwe bivugwe bitangazwe kuko ni abatangaza amakuru. Burya twese turi abanyamakuru ariko ntituri abatangaza amakuru. Nibatangaza ikintu gifite ireme be gukora ibintu bitewe na gisunika yindi yo mu mufuka. Ubuhanzi bushyigikirwe. Hanyuma mu burezi icyo navuga nuko buriya nyine abazabyumva babifite mu nshingano bagerageze bahereze nyine agaciro itangira ry'umwana, bahereza agaciro uburyo ibintu bikorwa, bahereza agaciro abarezi, bahereza agaciro n'uburyo nyine bikorwamo, babishyiremo amafaranga, babishyiremo ubutunzi buhagije, bashyiremo amafaranga ahagije, bizagenda neza. Hanyuma ikindi navuga muri rusange ntanga ubutumwa nk'abanyarwanda twese noneho muri rusange ntarobanuye duha agaciro kuba turi abanyarwanda. Twima agaciro amajwi menshi atubwira ko akunda u Rwanda n'abanyarwanda kandi tutari kumwe. Reka mbivuge wenda bise nk'ibyumvikana dusoza. Ubu tugeze mu gihe urubyiruko n'abandi banyarwanda benshi bumva amajwi avuga abantu dukunda u Rwanda, rimwe na rimwe umuntu akabivuga atanahazi. Uwo muntu dukunda atari kumwe natwe
nawe mugeneye ubutumwa niba dukunda azaze duhangane n'ibibazo by'u Rwanda tururimo. Uwagiye hanze agiye kutuvugira nta kibazo, ariko uri hanze atuvuga nabi we naze niba akunda u Rwanda duhangane n'ibibazo bihari turi kumwe. Ntabwo ngiye kumunyomoza wenda ngo mvuge ngo ibyo avuga si ukuri, ariko icyo mubwira niba koko abona dufite ibibazo ngaho ngo sinzi ngo nta bwisanzure dufite ntaki, ibyo ngibyo abanyarwanda be kubiha umwanya, ahubwo buri muntu naho umwanya uruhare wimva yagira kugira ngo twubake u Rwanda. Ikintu wumva wakora kugira ngo twubake u Rwanda uragikora, aho kugira ngo uhe umwanya abari hanze bavuga ibi, abari mu Rwanda batavuganwa n'ubutegetsi bavuga ibi. Wowe ikintu wumva wadukorera nk'abanyarwanda tukufatana kubaka igihugu uragikora. Ku ruhembe urasaniraho wowe umusozi uriho, ikintu cyawe ugomba gukora kugira ngo dufatane kubaka igihugu cyacu bari cyo umwanya mu mutwe wawe no mu bitekerezo byawe, nibwo butumwa nyine numva naho abanyarwanda. We guha umwanya iby'abandi bavuga, umwanya ikintu wumva wakora kugira ngo dufatane kubaka igihugu. Nicyo kintu numva, nibwo butumwa maranye n'iminsi numva nshaka gutanga. Tureke guha umwanya iby'abandi bavuga. Buri muntu nkuko navuze ku kantu kwitwa ndi umunyarwanda, ikintu wumva wakora kikadufasha kubaka igihugu giha umwanya, wima agaciro iby'abandi bavuga. Ntekereza ko aribyo bizatugirira akamaro guhera ku isibo nkuko nabivuze kugera kuri Perezidansi ya Repubulika. Ibyo nibigerwaho natwe nk'abahanzi tuzagubwa neza, tubona ubuzima, tubona amafaranga mu buhanzi. Bantu mukurikiye Vanti Motivations, ubuhanzi tubukeneyemo amafaranga, dukeneye ubuzima. Imana ibaho umugisha ko muzayaduha. Babasabiye umugisha. Ndabo basabiye kuko bazayaduha. Barabasabiye kuko bazawuduha. So amafaranga bazayatanga, kandi turizera ko abadukurikira nabo bakunda ibihangano byanyu, nubwo wenda bari bataramenya icyo mukeneye kugira ngo bashyigikire uko bikwiye. Yego. Iyo gisunika rero ikeneye mu buhanzi n'ahandi irakenewe kugira ngo buri munyarwanda wese ahava akagera ku ruhembe arasaniraho abashe gutera imbere. Murakoze rero, ikiganiro cyacu nakagaruka. Twari kumwe na Sam Muvunyi, umuririmbyi w'umukristo uramya kandi agahimbaza Imana. Nge twari kumwe ni Crezo G Samuel Habimana kuri Vanti Motivations. Murakoze. Imana ibaho umugisha.